Nishimiye kubana namwe mwese bakunze bakadasoka ba Isimi rya TV. Turi ku itariki ya 17 ukwezi no kwa kane umwaka ni wa 2024 hano mu Rwanda. Turi mu masaha y'igitondo, ariko kandi niko kuri mwese bakunze bakadasoka duhuriye ku mbuga nkoranyambaga. Ndabashuje kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Niko kuri ninjiye ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo, ni nako mbahaye ikaze ku butaka bwa Kongo muri Kivu amajyaruguru, ahakomeje kubera imirwano irimo guca ibintu hagati y'abarwanyi ba M23 igisirikare cya leta ya Kongo FRDC nabo bafatanyije, harimo Sadeke abacancuro b'abazungu, ingabo z'u Burundi, ariko kandi n'imitwe itwaza intwaro ikora ku butaka bwa Kongo. Niko kuri ninjiye muri studio, ariko kandi ndi kumwe na mashini gani iruhande rwanjye RPG ibisasu biremereye. Bwana Francis, ndagushoje kandi nkwaye ikaze mu kiganiro. Ndakwikije bwana munyamakuru, kandi nshimiye ikaze ryawe. Francis, uretse kugusuhuza ndetse no kuguha ikaze, nyemerera ubanze usuhuze abadukurikiye bose ariko kandi batumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Wapenzi wasikilizaji, nasema kwamba habari asubuhi, atana mimi kwa mzuri, lakini Mwenyezi Mungu awapatie kenye munataka kwa ye masiku. Asante sana. Niko kuri mwese bakunze bakadasoka ba Isimi ryacu TV. Bonjour pour tous mes amis do Isimi ryacu TV. Bienvenue sur cette page très intense, très fort. Mahayikaze kuri izi page zikomeye cyane kandi zitandukanye ku mutekano politike na diplomasi mu ruhando mpuzamahanga ku butaka bwa Kongo. Nyemerera ubanze urebe aho hasi ya video kuri ako kaganza, uhakande babyita layiki. Bisobanura iki? Bisobanura ko udukunda cyane ku rwego rwo hejuru. Nimba ari ubwa mbere udusuye, YouTube yaguhaye rekomandasiyo iwawe, ari ubwa mbere udusuye, nyemerera urebe aho hasi ya video handitse subscribe cyangwa sabone, uhakande nurangiza kwa kanda ujye hirya mu nguni ukane kunzogera. Ariko kandi niba ushaka kujya ku rubuga rwacu rwa WhatsApp, nimero ni 0783322204, ni nako kandi nawe ushaka kudushyigikira kugura interinete, nimero ni iyo ngiyo, ni 0783322204. Niba kandi ushaka kwamamaza hano ku Isimi ryacu, ntwayikaze Francis. Ni nk'igiki wenda ubona abantu bashaka kwamamaza bazana hano kandi kikagira umumaro ku bantu benshi? Ikintu bakwamamaza hano kikagira umumaro ku bantu benshi ni nka amabanke, kuko burya banke zizamura abaturage n'ibicuruzwa kwanza, n'ibicuruzwa burya bifitiye abaturage akamaro. Yego, hari abantu bafite imiti igiye itandukanye, harimo imiti yo gutera akabariro. Ndi tayari kubamamariza hano ku Isimbi ryacu, kuko njyewe nize biriya bintu byo gutera akabariro. Ndi tayari. Ariko se imiti iraboneka? Iraboneka cyane. Yego. Hari abantu baba bayifite. Hari bashote banyere nzabwira uzabarangire. Hari abantu baba bayifite. Francis, nyemerera tugaruke ku mirwano ikomeye cyane, ariko n'abafana bafite ibibanza n'amazu batwegera. Nyemerera twinjire ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo muri Kivu y'amajyaruguru. Tugaruke ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo n'iri joro ryose bukeye. Nta nkuru bigendanye n'ibyaraye bibaye, baraye batunda imirambo. N'ubu bimeze nabi, ni imirambo. N'ubu intambara imeze nabi, isa tuvuganira y'iki gitondo bimeze nabi. None biraza gucura iki? Dore ukuntu bimeze rero. Ni ukuvuga ngo FARDC n'abambari bayo muri iyi minsi barahagurutse, ariko intambara igomba kuba ari igiye kuba iyanyuma. Uti gute? Iyanyuma y'isi? Oya. Ya nyuma muri uburasirazuba bwa Kongo. Kubera ko gisekedi yashyizemo ingufu nyinshi cyane, noneho ageze ku rwego rwo kuzana imbwa, ubwo abantu yabakoye icyizere. Oya, imbwa se ntizunganira? Imbwa zirunganira. Waguha imbwa yakunganira? Imbwa yanyunganira gute? Yanyunganira nyine imbwa? Imbwa ariko iriya yambwira na henda, yambwira henda. Okay, ubwo ni ufite nk'imyumvire nk'iya gisekedi. Jyewe ntago imbwa yanyunganira.
ariko mwokabyaramwe uyu mugabo ngo ni Francis Francis urakoze gusa icyambere ibyo nkoreye urakoze icyakoze icyambere wowe Manuel uri umuntu w'umugabo nakwitabaza ukanyunganira ariko sinahamagara imbwa ngo inyunganire imbwa ni imbwa nyine ariko baziguriye ubusa bariya ni abanyamurengwe sawa nyine uretse ture kandi nini n'abanyabwoba uretse turaje turebe mu kanya mu masata dukora uko bera babimeze reka rero ngo uhagashya ku munsi wejo ku misozi ya Saki bazamukanye ziriya mburagasani izasarambwe zimizimenagura imitwe n'abanyirazo bari bazijyanye nabo ntibagarutse nicyo nkubwira ngo imbwa ni imbwa ko Francis hari message generale nakiye mu masaha y'ijoro ivuga ko abasirikare bagera kuri 600 ba FARDC ubwo iyo mvuze FARDC mujye mwumva bose abo abagiye ku rugamba bose ngo bagera kuri 600 ngo bakorewe icyo bita cracking attack ngo bahita bagwa hariya za Sake ngo imodoka zaraye zitunda biriya bintu abasirikare 600 abarasira icyarimwe impamvu ba de gaburia nuko ngo barwanye side nyinshi naga ari side imwe mujye musobanukirwa bagiye batera buri misozi nago rero ari ahantu hamwe tuvuge nk'ubu ngubu nuko uvuga ngo nka za kimoka ku misozi yo hejuru ya Sake none ugafata na hariya gashinga mutwe na za ndumba urakoze cyane nuko ngo ni ibice byinshi bagiye bataka ubwo nuko ngo niyo mpamvu wumva ko haguye abantu benshi noneho hari akandi gace bita ngo ni Vunano n'akandi gace bita ngo ni Kibirizi ha Kibirizi no kuvuga ngo barasaga umusirikare akamanuka yibarangura agahita agwa mu isantere Kibirizi sande batwikiye bahese gutwikira ya mbunda ya FARDC y'umuzinga hejuru ya Sade ya Tanzania yego abatanzania hari ahantu rero ku munsi wejo bahuye n'uva gusenya na Saki na Kimoka no kuvuga iki rero ngo niyo mpamvu wumva haguye bari abantu benshi kandi no kugeza n'ubu ngubu baraye barwana n'iki gitondo no kuvuga ngo barimo bararwana ahubwo nibamara gucya turaza kumenya imibare yaguye hariya nanone ariko biravugwa ko zambwa bazishubije inyuma kuko babonye ko intare za sarambwe zitarimo gukina yego Niko kuri ibintu bikomeje kuzamba ku butaka bwa Kongo ibintu bikomeje kuba bibi ku butaka bwa Kongo abarwanyi ba M23 bakomeje guhangana ku buryo bukomeye n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC mu bice byinshi bigiye bitandukanye ni nako kandi aba barwanyi ba M23 nimba urimo kwitegereza neza urabona aha ni muri teritwari ya Masisi aha ni muri Masisi urabona aba basirikare ba FARDC aha haguye bombe n'ahagwa bombe urabona ko abado aba ni M23 aba ni FARDC barimo kurasara imbona nkubone yego urabona rero ibintu bikomeje kuzamba cyane harakorwa iki haracuwambaye kubera ko FARDC yisinye kurwana yivuye inyuma ariko na M23 nayo ubu ni ukuvuga ngo uburakari ni bwa bundi irakubita itababarira urabona aha ni he aho ngaho urabona uyu mugi wa Goma dore biriya ni ibirunga ni Goma urabona aha hantu ukuntu bimeze yego aha ngaha bagiye kuwashumika cyane noneho urabona aha ni mu munigi aha ni muri Katindo Kakatindo urabona aha ngaha ni hahandi bita ngo ni mu urabona nimba ubona haragakaritsiye yego gasanka nk'akenda kwegera magengo mu munigi urabona aha ngaha ni muri Gituku
muri gitugo yego dore ahanga ni handi bagaritse wa baba police esho yego nimba urimo kwitegereza ndabibona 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 rero bakunzi ba bakadatsoka ba isimbi ryacu utwo dukaritse kose tuvuze amasasu yaraye avuze ubuhuha ariko akugera muri aya masaha murabona ko turi mu masaha y'igitondo kare cyane nago twari twabona nago twe twamenya ngo ni bangahe bishwe ese ninde wabishi gusa ikigaragara cyo amasasu yaraye avuga bigendanye n'amajwi banyoherereje mu kanya nuko ngo izikaritse zose izikaritse zirara zivuga amasasu kubera ko ahubwo abaturage bahoze hari umuturage umwe watubwira wavugaga ko ngo bikanga M23 noneho bose bakarasira rimwe yaba barimo bakanga ntumbaze gusa bakunze bakadasoka ba isimbi reka nanabaherandevu yo kuza kumva amakuru ya mukanya aya makuru araba ari umuriro kubera ko drone zose ziraba zimaze kugera mu newo zose ziraba zimaze kugera mu birindiro byose yego Francis aya makuru ya mukanya araba ari umuriro cyane araba ari umuriro bigendanye n'ibikomeje kubera hano ku butaka bwa Kongo ahubwo reka nze ngerageze imboni zacu mpamagara umwe kuri umwe numve ni nako kandi muri buze kumvamo amakuru ari buze muri buze kumva ibintu byinshi bigiye bitandukanye byabaye ku murongo ku mirongo imbere ku rugamba ku munsi w'ejo muri bubone imirambo yego nyinshi cyane iraba yangezeho yose ako Francis buriya gufotora iriya mirambo iriya mboni yanjye birayigora cyane kuko ushobora kujya kuyifotora ugasanga hari uwipfishije ariko cyane cyane bariya bantuza bawazarendo bawazarendo baduha amakuru meza cyane harimo abipfisha harimo abipfisha kugira ngo M23 nimugeraho agire ngo yapfuye ushobora rero kujya gufotora ugasanga umuntu ni muzima abakanuye akakumena ukabona ukagira ngo umuntu ni muzima nyamara byahuye reka rege nza guhina mboni yanjye iri bari muri wazarendo kuko bo niyo barwana ujibona ko bafata utuvideo reka nge nago nakorana na wazarendo wazarendo ubundi babisunikira bataze abo babiha yaba barabimenye kuko jyewe niyo bavuga mu giswahili mba mbumva niringara rikeyanzi bo batanga amakuru kuri kontuza kuri ubuga batazi urubuga n'urwabandi yego je narabibonye narabibonye yabagira ngo n'urwabo yarancanze ariko baduha amakuru cyo koze nicyo nabakundiye niyo barimo kurwana arafotora kohereza bigahita bitugeraho byihuse niko kuri mwese bakunze bakadasoka ba isimbi ryacu TV nimba mu badukurikira bose harimo abasenga mwebwe musenga mupfukamye mwebwe musenga mukora ikimenyetso cy'umusaraba mwebwe mwaka penitensia mwebwe mwiyiriza mwebwe mwatura ubwo aba bose ndimo ndabavuga bariyumva ariko abiyiriza n'abagomo batagira icyo barya goma rega oya ndimo ndavuga abasenga badukurikira ku isimbi ryacu basengere Kongo mwebwe musenga mushyize agahanga ku butaka ni musengere uyu mujyi wa Goma cyane baho katumanuke buka amakuru mfite rero bawitonze mfite amakuru avuga ko bombe ya mbere izituramo isa 10 z'ijoro yego sa 10 z'ijoro ubwo abantu bazagira ngo ubyumve neza bazagira ngo ni bya bindi yego indi bombe yituremo isambiri za mu gitondo abantu bamwe barimo kujya ku kazi abandi babyuka yego induru zitangire kuvuga bavuge bati ariko ni bya bindi bi ni bisanzwe ni bya bibombe byitura hani mugunga biturize indi saa 9 z'amanywa yikubitemo abantu batangire kuzinga bazinge utwapo sambiri z'ijoro hikubiteme indi bombe si bombe nye abantu bahita bavuga bati byakaze saa 5 z'ijoro indi bombe abaturage bahita bashwarara berukanye bombe 5 zizafata uyu mujyi wa Goma ibyo uvuze ni ukuri ariko bombe 5 zizafata uyu mujyi wa Goma ibyo uvuze ni ukuri hanyuma abaturage nibavamo umuturage uhunga wamwitambika ntibishoboka
bya bindi harimo guhunga bakeya bakabafata bakabajyana Kinshasa ariko buriya waruzi ko muri Goma harimo miliyoni zigera muri 3 ngo iki eh nene se goma iruta Rwanda Goma se urabona okay birashoboka kuberako ubundi imbere waruvuze miliyoni 3 ngira ngo ni miliyoni 30 oya ubundi imbere uyu mugi wa Goma warutuwe na miliyoni 2 none ushireho abaturutse za Sake udasize na za nabavuye ruguru za Gicanga za Masisi za ntuza za Nyiragongo bose bakaza bakirundira hariye nukwa ngo baravuga ko harimo miliyoni 3 zuzuye zinarenga ahubwo biravuga iki rero biravuga ngo ni agatogo ariko mu byukuri FARDC ibamere nabi abatoje baba bashaka guhunga irabategeka bica nta muhe babagirira ubwo urumva bizasaba iki bizasaba ikivunge nagwa rasazira miliyoni zose ngo uzabivemo ariko nibajya umugambi wose bagahunga urumwe kizaye bazirukanga ahubwo se FARDC ni intere ikibazo nabambari bayo yego FARDC nabambari bayo nibo baguteye ikibazo bateye ikibazo ngahujye unyumvira ibyo Francis atangiye kuvuga ikibazo bateye naba n'abaturage bahunga bagahungira mu gihugu cy'abaturanyi ariko abandi bazijugunya mu mazi bateje ikibazo bateze ikibazo oya bateje ikibazo cyangwa mbwira baguteye ikibazo bo bateje ikibazo bagiteje nde abaturage bazahungane kubagira imboshye bazahungane bakajya hehe none se nubundi ko bajya ku rugamba bambaye imyenda ibiri ariko se wamuganye wabwe bakuramo uniforme bagasigara na civile ubundi se Francis uriya musirikare agiye mu gihiriri cy'abaturage atambaye uniforme wabwirwa n'icyemba ari umusirikare cyokoze byo birashoboka ariko bamumenye oya ariko bagenda bahengetse urutugu eh ariko oya bose imbunda bazambara ku rutugu eh nta musirikare udaheka imbunda unabonye bazambara mu ijosi ntawe udaheka imbunda ku rutugu umukandara bari anjya mbona mu kabari baceza se baba zifite mu ijosi babaceza nyine babaceza ariko ingabo yiruka nka buryishyira ariko bari abatipe bazi kubyina umuziki ubona ukuntu bakaraga ibuno nabona icyo bazatahira buri ya FARDC mu bintu yatojwe wagira ngo bayitoza guceza wagira ngo bayitoza guceza ariko nta gisirikare kitagira porte musicale oya nta gisirikare kitagira ababyinnyi nta gisirikare kitagira abahanzi ariko bagira imbyino zabo ariko zitari zo mu kabari bazitantuza zitari zo mu kabari ariko none se ko biterwa n'injyana iyo ariyo inkongomani yego hari icyo bita inkongomani rero nirwo bazatahira bazatahira gute se icyo bazi ni umuziki no kwinywera inzoga gufata ku ngufu hamwe no kwiba nicyo bazi sosone Alibaba ni Alibaba nicyo bazi nta kindi ariko ku rugamba wabonye ko ku munsi w'ejo binyaye mu isunzu ariko buriya rero wa mugani zirambwa nizo zabateye murari ariko rero buriya nuko ngo hari igihe zizajya zibashuka ubu muntu babureke bamere nkazo Francis nyemera noneho tujye muri Kivu y'Amajyepfo amakuru noneho urayandusha sinzi uko byifashe amakuru ya Kivu y'Epfo ni ukuvuga ngo mu minsi itarenze 3 uyu mu generali witwa Makanika aherutse gukubitira ahareba inzega imbonerakure n'abarundi na FDLR aho bita mu Minembwe ariko Makanika yafashe umwanzuro wo gufunga uriya mupaka w'Epfo ubu niyo mpamvu ubona nta murundi ugituruka ugituruka epfo za ntuza za hano za uyu mujyi wegereye i Burundi bahita wegere na Tanganyika bahita Buvira ubundi niyo nzira bakoreshaga ariko kugeza ubu ngubu uriya mugabo uri ruhande yararubani ubonago bakihambukira abarundi basigaye burira indege bakagwa Bukavu cyangwa se Igoma
ubu nuko ngo hari ahantu nago bakiyakoresha amaguru eh kandi impamvu makanika yamaze kumenya imipango yabo dore ko nimbonera ko zagezeyo zinariyo na FDLR na FARDC hamwe na nabari ya bawazalendo nukuwa ngo byose twirwaneho byose yarabimenye kandi bari maso Francis imirwano ikomeye cyane yiriwe ibera hariya muri Kivu y'Amajyaruguru ariko kandi uribuka ko mu minsi yashize twababwiye ko hariya muri Kivu y'Amajyepfo ashobora kuba hagiye kubera isibaniro yaba ari ryo ngiryo umaze kuvuga yego kubera ko bamwe barimo baramanuka bajyayo abatsinzwe muri Kivu ya ruguru barimo barajya mu yepfo yego imirwano yiriwe ibera aho umuntu yarebaga umujyi wa Goma yari itegeye umujyi wa Goma hari azasake mu birometero bigera kuri 27 uvuye mu mujyi wa Goma na Kimoka Kimoka buriya iyo uri hejuru ubukontrolore Kivu munsi ya Goma Kivu cyose ugikontrolore ari na mpamvu banagerageje kugira ngo bajye kumanura moto ndisiri bakahashirira kandi uribuka n'ubushize hari igihe ingabo za Monesco nazo icyo gihe zari zihari hanyuma zikamanukayo zikabona ko muvetura wa iri buzimerere nabi FARDC sikiruka nk'ijya yugasanga y'umutotesi yahageze barangiza bakabahondagura ariko hari ahantu naho harabananiye no kuvuga iki rero nuko ngo MTTC ahantu yakabye ahantu yageze nuko ngo FARDC n'abambari bayo ntago bapima rwose na rimwe no kujya ngo bazana batiri muri wapi ahantu bita Salamabira se ahantu bita Salamabira izingabo za FARDC zagiye ziva zi ubwo ni muri Kivu y'Amajyepfo turi ahantu bita Salamabira ahantu bita Salamabira abantu bahazi wenda baze kutubwira ahantu havuye ingabo nyinshi zigana mu gihugu cy'u Burundi yego no kuvuga ngo rero aka kanya turimo kuvugana ingabo z'u Burundi na zira za FARDC bagiye kujya Bukavu yego bajye kujya Bukavu bajyane na Wagina group ubwo wenda sinzi kizakurikira ariko nubundi na Wagina group yari nasanzwe yo bivuga ko Wagina group bagiye gusuzuma buriya busozi bwose kugira ngo barebe ahantu hari strategique ku by'imirwano kuko Kivu ya ruguru nabo barivugiye ko yabananiye ko bari abasore ari iwabo bahazi neza akaba ariyo mpamvu bashaka kugeragereza muri Kivu yepfo bagiye mbega bahareba uko hateye hanyuma ngo bakazihimura muri Kivu yepfo ni kama kuravuga yego ariko se urabona ibi bintu bizashoboka ntago bizashoboka ntago bizashoboka kubera ko buriya umwanzi yaguteye akagutera wa mumenye birakorohera cyane birako ikibi nuko yagutungura ariko makanika byose arabizi natwirwaneho barabizi neza barabizi ariko kuko nago bizanaborohera abana manuka banagira buriya waruzi ko MTTC nayo kubaho umusada waruzi ko byoroshye uti gute urabona hano Minova Minova sake buriya nuko ngo MTTC igice kimwe cya Minovira gifite ariko ikindi cyo hirya ni cya leta ari naho bagende banaturuka bagasana babaturuka inyuma ariko nta nyuma ho umusirikare uri ku rugamba aho waturuka hose yego ushatse kuvuga ko igice cya Minova igice kimwe gifite MTTC ikindi kikagira FARDC yego shua yego Minova hirya ahagaruka kuri Kivu yepfo urabona ni naho banazamukira Francis ibyo nibyo ra nibyo no kuvuga ngo igipande kimwe gifitwe na FARDC ikindi gifitwe na M23 yego ariko igihande kigaruka sake Minova igaruka sake ni ya MTTC usiko narinzi ko Minova yose iri mu maboko ya M23 ntagari yose ahubwo muri iyi minsi reka tuzabaze iriya mboni yacu tuzuve ko muri iyi minsi barimo baharwanira tuve ko hose bahabakuye Minova yose ikaba ari ya MTTC ahubwo hari igipande nari nzi ko kiri mu maboko ya FARDC bita Bweramana yego
hakaba n'ikindi gice kuva hafi y'amarembo ya Goma uza imugunga wa Zarendo niko narimbizi yego reka ejo tuzabaze nako nko mu saa 8 ndaza guhamagara iriya mboni yacu nimbasha kumubona aratubwira byose Imirwano ikomeye cyane yiriwe ku munsi wejo yiriwe ibera ku gasozi bita gashinga mutwe nyakuba Bwana Francis nago byakundiye igisirikare cya leta ya Kongo ayuko kiza gutsinda iyi mirwano gashinga mutwe ni nabi gashinga mutwe buriya no kwango no musozi utapfa kuwigereza kuzamuka ngo rajya kurasara no muntu uri hejuru yayo Aina impamvu buriya cyane cyane ari ni impamvu ni ya misozi ya ntuza yasake irimo kunanira Farid se nabambari bayo buriya no kwango uwagutanze hejuru aba yagutanze yego ubwo umuntu yavuga yuko ari ubwo buryo yego nubwo buryo umuntu yavuga ko ariko nanone sinzi ese Farid se ubundi kubera iki igera ku rugamba bakayikubita no kubera iki impamvu kuyikubita impamvu biranumvikana erega M23 buri irwana ishishikaye kandi karwana yitonze ikindi cyakabiri irarwanira ukuri buryo irwanira ukuri na gutsindwa oya niyo mpamvu rero ubona Farid se kubitwa kandi n'imirwanire yabo ntagari kimwe nk'iya intare za sarambwa na ubura byumva Niko kuri mwese bakunzi bakadasoka ba isimi ryacu TV ibintu bikomeje kuzamba ku butaka bwa Kongo imirwano ikomeje guca ibintu hagati y'abarwanyi ba M23 igisirikare cya leta ya Kongo FRDC mashini ganiza M23 azaraye zikora akazi gakomeye hagati yabo ndetse na FRDC ariko kandi nyakuba Bwana Francis ibi bintu iyi mirambo yabaye ikibazo kuva hano dore ko n'imodoka zakomeje kubura ubwo nuko ngo keretse ni haza kuruwa ruje buri urabizi ko ari nayo ikunza gutabara ikazi gakurahira mirambo ariko nabo ubwabo n'abaturage ubwabo usibye kuba nk'aho abaturage bari barayikuraho bakayegeranya kugira ngo bikize umunuko ariko nuko ngo kuruwa ruje yahara nayo yaragowe ikindi hari ukuntu buriya n'umwanzi ugomba kumurasa ukisubira n'inyuma bakaza gakora imirambo yabo gusa upfa kuba zambunda wazibambuye Francis uruzinduko rwa Cyril Ramaphosa ndetse n'uwo bita Kikwete Jakaya Kikwete muri Uganda uru ruzinduko rusize iki uru ruzinduko rero icyo rusize cyangwa urabyumva ute ruri busiga iki icyo ari burusige urabona aba bagabo bafite umurava bafite n'umwete wo kugira ngo bateretereze irangabo zabo koko buri baragenda baca muri aba perezida kugira ngo babafashe kumvisha M23 ko babahereza abantu babo ubwo arabyumva nicyo nirwo ruzinduko giye mvuga ko Ramaphosa na Nuria yakoreye mu ngata aribyo barimo akaba ariyo mpamvu kandi na Ramaphosa na ubwe yavuze ko atarazi ko arimo gufatanya na FDL yasize ihekuye u Rwanda ariko akaba ari niyo mpamvu yanavuze ati n'aba bantu abakongomani barimo kwicwa nka za ituri bakorerwa jenoside ati nyamureka twagira icyo dukora nabwo rero reka tubitege amaso katuzarebe ikizava muri iyi mishyikirano muri uruzinduko rwa Ramaphosa hamwe na Gikwete mu gihugu cya Uganda ariko kandi binavugwa ko uyu muperezida ashobora guhita akura ingabo ze ku butaka bwa Kongo igitaraganya oya icyizere kiranahari kubera ko ubu ngubu ingabo za Afurika y'Epfo ntabwo zikirwana ngira ngo maze iminsi unabibona mu mirwano yose igenda iba ntabwo bakiyishoramo gusa urebye buriya barababwiye bati nimugume hamwe aho ngaho muri Goma ndabara hariya ku mugunga buri saha izagera bababwira bati ngindege nimurire mutahi wanyu ariko Francis bivugwa ko kuba batajya mu mirwano no gutinya aba barwanyi ba M23 erega bara nabahahamuye mayi ariko uzu umuntu gukubita buri munsi yanyiza kana akanafata n'abantu bazima akabajyana buri uyu muntu abakomeye cyane nani impamvu batanahabuka
akaba ariyo mpamvu buriya na Afurika y'Epfo yamaze kubibona ko iriya ntambara nta njyana bayifitemo kandi n'ikindi cya kabiri bose banabizi ibihugu byose banabizi n'umuryango mpuzamahanga waranabivuze ati ariko se igihe ingabo za SADC zagendeye icyo zakoze ni igiki dore ko nta na metro n'ebyiri bigeze baka M23 bavuge bati M23 twayikuye ahangaha twayishuje inyuma habe na rimwe ahubwo ikarenga ibice bareba narimo ahubwo ikanabakubitana by'ikabibambuza yego Bwana Francis ndagushimiye murakoze cyane bwana munyamakuru nanjye ndagushimiye niko kuri mwese bakunzi bakadasohoka ba isimi ryacu TV turabashimiye kandi turabakunda mukomeze kugira ibihe byiza ibyiza mutabonye ku